Murakoze, murakoze, kandi abantu bakomeze baze, nta kibazo. Kuba twazindutse, ndakeka ko mutabiduhora, ntabwo ari igisebo kuzinduka, nibyo. Kuba intumwa z'abakiryamiye, bagipfumbatanye, bagisenga, bagisukura, imirimo ya mu gitondo yo ku cyumweru turayizi, ariko ubu noneho turi muri gahunda yo gushaka ubuyobozi bushya bwa manda iri imbere. Buri muturage wese asabwe kandi afite inshingano n'uburenganzira bwo kubigiramo uruhare. Kuba ndi hano muri Kayonza ni uko mbifuriza ko uruhare rwo kwishyiraho abayobozi murugiramo ku rwego rwo hejuru. Ntimuzavuge ngo abakandida bagiye kwiyamamaza ahandi, iwacu ntibaje. Kandi hano ikindi nanone cyiza mubimenye, ntabwo ari habiri si hatatu nzakorera, muhari ku bw'akarere kanyu kose, akarere ka Kayonza. Twishimiye ko uyu munsi mwaduhaye ikaze. Nshimiye umuyobozi wigomwe icyo gitondo cyo ku cyumweru, igitondo cya sieste, igitondo cyo kuruhuka, akaza akatwakira ku isaha. Twahageze ku isaha. Hanyuma abandi namwe twahageranye mugakomeza kwihangana kugeza ubwo dutangiye, ndabashimiye kandi nifuza ko twiha amashyi twese. Murakoze rero. Imigabo n'imigambi ni myinshi, ntabwo ndi buyivuge yose, ariko ndabakangurira ko mwakurikirana kampeni turiho dukora twese, twese Abanyarwanda twese tubikurikire, kuko turiho turategura umushinga uzayoborerwaho igihugu cyacu imyaka 5 iri imbere. Sinzi uwababaza, abantu bariho biyamamariza kuyobora iki gihugu ni bangahe? Niba mubazi, ni bangahe? Ni batatu, ni batatu. Ubwo rero mfite amahirwe yo kuba ndi umwe muri abo batatu, niyo mpamvu icyubahiro mumpa nanjye ndakibagarurira, nibubabwire nk'abasakuriza nitonze kandi mvuge bike bidatuma mugenda mwibaza mubutese ko yatubwiye byinshi, turafata iki, tureka iki. Ndababwira bike, muzabaze ingoma noneho bo bavuze iki, ejo muzabaze Gatsibo wese bavuze iki, kandi munatege n'amatwi n'abandi bakandida. Hari Green Party nabo bariho bariyamamaza, hari RPF nabo bariho bariyamamaza. Ibyo twese tuvuga byose biri ku rwego rumwe, nimwe muzadutandukanya mugahitamo ibyo mwumva biremereye kuruta ibindi. Murakoze. Maze rero bana muri hano, ntabwo twaje gukina umupira, nubwo buri murenge ukwiye kugira ingengo y'imari y'imikino, ku buryo ugira ikibuga cyujuje ubuziranenge kandi imikino y'ubwoko bwose, foot, volley, basket, tennis na rugby, n'aho kwirukira, kwidagadura birashoboka. Murumva yuko hari abantu bajya bareba ngo Mpayimana, ngo abana nibo baje kumwumva ari benshi. Bye biranshimisha cyane kuko nimwe dukorera. Bana mwakoze kuza, biranshimishije, kandi ibyishimo mumpaye mumenye ko ari iby'igihugu cyose, sibyo? Abana mbahaye amashyi, namwe mwihe amashyi. Iyo tuvuga abana tuba tuzi ko inyuma hari ababyeyi, abamama ni benshi hano, nabo ndabibona ni byiza, haba hari n'abapapa, ariko muzakurikirane ibyo nziyamamazaho mu bijyanye n'umuryango, hari byinshi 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 nabivuze guhera ejo. Uyu munsi muri Kayonza nateganije ko tuvuga cyane cyane ku bijyanye n'ubukungu. Ntabwo mpindura ingingo ngo ni uko hano nta mucuruzi w'umushoramari waje. Hano haba hari umuntu ufite nka miliyoni 1 wajera? Hari uwaba ufite miliyoni 1 ibitse waje hano?